Turabashimiye kuba muri kumva Voice of Ipeka Radio. Ni kenshi tujya dutekereza ku kigo cya Ipeka tugahita tubonamo amakorali agiye atandukanye. Niyo mpamvu uyu munsi tugiye kugaruka ku munsi udasanzwe kuri korali Croix d'Amour. Turaza kurambura page zikomeye cyane ku buzima bw'iyi korali yabayemo kuva yabaho. Nitwa Fabrice Mbahayikaze. Kimwe 1999 ivukira mu kigo cya Ipeka ari naho igikorera umurimo w'Imana wayo. Uyu munsi Croix d'Amour yigenekereje mu Kinyarwanda bivuze urukundo rw'umusaraba. Imaze imyaka irenga 23 ibayeho, ariko uyu munsi iri kwizihiza yubile y'imyaka 20 imaze ikorera umurimo w'Imana mu kigo cya Ipeka. Nagerageje kugushakira bamwe mu bayobozi bayoboye iyi korali kuva yashingwa. Dore bamwe nabashije kukubonera. Jean Bosco wayoboye kuva mu mwaka wa 2003 kugeza mu mwaka wa 2004. Ruremesha Vincent wayoboye kuva mu mwaka wa 2005 kugeza mu mwaka wa 2006. Théophile, Théodomire, Modeste, Flex, Alexis, Valenci ndetse na Maxime wayoboraga muri uyu mwaka, ariko tutibagiwe na Viateur ugiye kuyobora mu mwaka wa 2022-2023. Iyi korali igiye ikora amasorute hanze y'ikigo ahantu hagiye hatandukanye. Aho nakubwira nkaheruka kujya muri Nzuki Event School, Saint Joseph Birambo ndetse n'ahandi. Buri mwaka bakora ibikorwa byo gufasha abarwayi ndetse n'abakene, bakabagenera amafunguro ndetse n'imyambaro. Uyu munsi nagushakiye zimwe mu nshuti z'akadasohoka z'iyi korali Croix d'Amour. Ku ikubitiro hari amakorali yose ya hano mu kigo, ariko by'umwihariko korali Amidisiyeri. Iyi korali Amidisiyeri bivugwa ko ari inshuti y'akadasohoka y'iyi korali Croix d'Amour, gusa hari n'abandi bantu b'inshuti za hafi z'iyi korali. Nakubwira nka Directeur w'ikigo Master Prof Devota ndetse n'abandi benshi. Korali Croix d'Amour bafite imishinga igiye itandukanye kandi myinshi, harimo n'iyo gusohora indirimbo mu gihe kiri imbere. Ndabashimiye mwakoze kubana nanjye. Nifuriza isabukuru nziza Korali Croix d'Amour ndetse n'abanyamakuru bose ba Voi Pi Radio bakomeze kugira weekend nziza. Nitwa Fabrice Mugwaneza. Ndabashimiye.